tubifurize kugubwa neza aho muri hose mudukurikiye hano kuri Ahupa Visual Radio. Imana y'amahoro ibaho umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Reka tubiyegereze mwese mu bice muherereyemo by'igihugu cyacu, abari mu mujyi wa Kigali, abari mu ntara zitandukanye z'u Rwanda, abari burasirazuba, uburengerazuba, mu majyepfo no mu majyaruguru. Twiyegereze kandi abari mu bihugu bidukikije, namwe mubasha kudukurikira. Ntago twakirengagiza abari mu ntara gatanu y'u Rwanda diaspora, ni ukuvuga abari muri Asia, Europe, Amerika, Australia n'ahandi muherereye ku isi. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Ni mu kiganiro Ubuzima Bufite Icyerekezo, mutegurirwa n'itorero Inkuru Nziza mu Rwanda. Nk'uko bisanzwe n'ubundi muri kumwe na Pastori Munyemana Prote. Imana rero ibagirire neza. Reka nsuhuze abashumba bose dukorana umurimo w'Imana mu itorero ry'Inkuru Nziza. Nsuhuze madamu wanjye n'abana, ndabizi neza ko mudukurikiye, namwe mugubwe neza. Icyubahiro cy'Imana kibatwikire mu izina rya Yesu Kristo. Uyu mwanya turabizi ko muba mubutegereje muri benshi cyane, kandi ndabizi neza ko tujya tugirana ibihe byiza. N'ubu rero Uwiteka yongeye kutugarurira wa mwanya. Nari nkwinginze kugira ngo urebe abantu uhamagara b'inshuti zawe, ubabwire bashyire ku 129 kuri Star Time kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana, bumve icyo umwuka abwira amatorero muri iyi minsi igoye umugenzi ujya mu ijuru. Kuko umwanditsi w'umuhanga yaravuze ngo ikintu cya mbere ni amakuru. Uno umuhanga wabivuze, yavuze ngo ikintu cya mbere ni amakuru. Rero iyo utazi iyo uva ntumenya n'iyo ujya. Nagira ngo rero kano kanya kuko tuzi itangiriro ry'ibintu uko byaremwe, mwegerane tujye mu ijambo ry'Imana kugira ngo turebe n'iherezo ryabyo. Imana ibagirire neza. Ni Pastori Munyemana Prote. Tugiye gusenga Imana maze tuganire ku ijambo ry'Imana. Uwiteka abagirire neza. Turifashisha ijambo ry'Imana ahangaha muri Samweli wa mbere, cyangwa se mu gitabo cya mbere cya Samweli, ibice byaho. Igice cya mbere turahera ku murongo wa 11, dusome mu izina rya Yesu Kristo. Samweli wa mbere, ibice byaho, igice cya mbere, munyemerere duhere ku murongo w'9. Haravuze ngo nuko bamaze kurya no kunywa, Hana ahaguruka aho bari bari ishiro, kandi Eli umutambyi yari yicaye ku ntebe ye ku gikomanizo cy'umuryango w'urusengero rw'Uwiteka. Ariko Hana yasenganaga Uwiteka agahinda arira cyane, ahiga umuhigo aravuga ati, Nyagasani nyiringabo, nureba umubabaro w'umuja wawe, ukanyibuka ntunyibagirwe, ukampa umwana w'umuhungu, nzamutura Uwiteka abuwe iminsi yose yo kubaho kwe, kandi icyuma cyogosha ntikizamugera ku mutwe. Nuko akomeza gusenga atyo imbere y'Uwiteka. Eli yitegereza umunwa we, kandi muri uwo mwanya Hana yasabiraga mu mutima we, iminwa ye ikanyeganyega, ariko ijwi rye ntirihinguke. Nicyo cyatumye Eli yibwira ko yasinze. Nuko Eli aramubaza ati, uzageza he isindwe ryawe? Mbese waretse vino yawe? Hana aramusubiza ati, ashwi databuja, ndi umugore ufite umutima ubabaye, ntabwo nanyoye vino cyangwa igisindisha cyose, ahubwo nsutse imbere y'Uwiteka amaganya yo mu mutima wanjye. Ntukeke yuko umuja wawe ari umukobwa w'ikigoryi, kuko ibyo navuze kugeza ubu nabitewe n'amaganya kandi n'agahinda, kandi n'agashinyaguro bikabije. Eli aramusubiza ati, genda amahoro, Imana ya Isiraheli iguhe ibyo usabye. Hana aramusubiza ati, umuja wawe mbonere imbabazi imbere yawe, kuko uwo mugore aragenda arafungura, mu maso he nihongera kugaragaza umubabaro ukundi. Uwiteka abagirire neza.
Aha, tugiye rero kuganira, turaza kuvuga cyane kuri iri jambo dusomye, ariko tugiye kuganira ku ijambo nahaye umutwe uvuga ngo isengesho Imana yumva vuba, Mana yanjye. Nagira ngo ugira abantu wiyegereza rwose, ubabwire begere hafi. Ndabizi neza ko abantu benshi barasenga, ariko se isengesho rigera imbere y'Imana ni irihe? Ese ubundi usenga ute? Ese ubundi ubwirwa n'iki ko isengesho ryawe ryamaze kugera imbere y'Imana cyangwa ritageze imbere y'Imana? Umuririmbyi yaravuze ngo mu gihe cyo gusenga, umuririmbyi w'indirimbo ya 68 mu ndirimbo z'agakiza yaravuze ngo mu gihe cyo gusenga amasengesho yacu arazamuka akagera kure ashaka kureba Imana, kandi ngo umutima w'umuntu uragenda ugakomanga ku rugi. Hanyuma isengesho rikomanga ku rugi rw'Imana ni isengesho rimeze gute? Ibyo turaza kubirebera hamwe muri iri jambo. Imana ihimbazwe. Ijambo ry'Imana riravuga muri Yesaya 59, haravuga ngo ukuboko k'Uwiteka ntikwaheze ngo ananirwe gukiza, kandi n'ugutwi kwe ntikwapfuye ngo ananirwe kumva, ngo ahubwo gukiranirwa kwanyu niko kwateye Imana yanyu kutabumva, kubirengagiza, ndetse n'ibyaha byanyu bituma itabatega amatwi. Iyo ukomeje ugasenga ubona ingeso zitandukanye zibuza Imana gukora. Isengesho rigera imbere y'Imana, Imana ikaryumva vuba, marayika akamanura igisubizo. Ni isengesho rimeze gute? Turaza kubirebera hamwe. Haleluya. Niyo mpamvu nifuje ko tubana neza muri uyu mwanya. Hari abadukurikiye live hano kuri televiziyo, muriho muratureba, turi kuganira turebana, ariko hari n'abandi muzatubona muri kuri iya kure. Kuri YouTube turahari kuri Ahupa Visual Radio Official. Birashoboka rero ko iri jambo cyangwa se iyi nyigisho izakugeraho, wenda cyangwa se uzajya ku murongo wawe atari uyu munsi. Ariko igihe iyi nyigisho izakugeraho, uzanyemerere uyikurikire uyirangize, izagufasha kuko Uwiteka akuntumyeho uyu mugoroba mu izina rya Yesu. Ni iki gituma abantu bahora bajya mu butayu gusenga, abandi bakajya mu buvumo, abandi bagahora mu byumba by'amasengesho, ariko nyamara ibyo bavugiye imbere y'Imana cyangwa se amasengesho yabo ntamanure igisubizo? Rimwe na rimwe umuntu akarinda ava mu mubiri ibyo yasengeye atabibonye, kandi yaravugiye mu matwi y'Imana. Ese biterwa n'iki? Ese ni iki gituma abantu b'uyu munsi bajya gusenga rimwe na rimwe bakagenda bitwaje abameze nka abo nakita nkaho ari abasemuzi cyangwa se ari abandi bantu bagiye kubahuza n'Imana, aho abantu bajya mu butayu cyangwa se bakagenda n'ahandi bagiye gusengera bakagenda bahamagarana bati nyamuneka ngwino tugende ndi kumwe n'umuhanuzi cyangwa se ndi kumwe na runa. Mbese uwo muntu n'ugiye kuguhuza n'Imana ni umukomisiyoneri Imana yashyizeho kugira ngo azane abantu abahuze nayo. Ni iki gituma ibi bintu biriho muri iyi minsi? Ubuyobe buriho mu misengere y'abantu muri iyi minsi buri guterwa n'iki? Ni iki gituma ijambo ry'Imana rivuga muri Ezekiyeli 12:25 haravuga ngo kuko ndi Uwiteka nzavuga, kandi ijambo nzavuga ntago rizarazikwa ntirizongera kurazikwa, ahubwo rizasohora iby'Imana yavuganye nawe cyangwa se isengesho wasenze uyu munsi ukaba utarabona igisubizo cyaryo. Hagarara rero cyangwa se utuze wumve isengesho rigera imbere y'Imana rikamanura, marayika akazana igitangaza ku bugingo bwawe. Haleluya! Imana ihimbazwe mu izina rya Yesu Kristo. Yesu abigishwa be bigeze kumubwira bati twigishe gusenga, tuzajya dusenga dute?
arangije arababwira ngo nimusenga mujye muvuga ngo data wa twese uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ubwami bwawe buze ibyo ushaka bimeze uko biba mu ijuru uduhe ibyo kurya byacu by'uyu munsi kandi unatubabarira ibyaha mbese nk'uko natwe mbese iryo sengesho muze kurisoma nk'uko yaryigishije abigishwa be iyo dusomye dusanga ririya sengesho yabigishije rikubiyemo ibice bitatu cyangwa se ririmo ibice bitatu uburyo bwo gusenga butatu ijambo rya mbere idukoresha dusenga mu isengesho turamya imana cyangwa se tugashimira imana ibyo yakoze kabanza ukabwira imana ngo mana uri mwiza Tata wa twese uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe waremye ijuru n'isi iboneka n'ibitaboneka iyo twitegereje imirimo wakoze bitwereka ubuhangange bwawe uri imana we urakiranuka urashoboye urategeye mu isengesho usenga icya mbere ugomba kuramya imana gushimira imana ubuhangange bwayo ubudahangarwa bwayo icyubahiro cyayo kukurinda yakoze imbaraga z'ibyo yakoze ku buzima bwawe yarakurinze yaguhaye urugo yaguhaye abana yaguhaye ubuzima yakurindiye muri bya bihe bitandukanye ukabanza ukabwira imana ngo mana uri mwiza kandi neza yawe narayibonye ukabanza mbese imana ikakira amashimwe aturutse mu mutima wawe haleluya Chene igice cya mbere kigize isengesho rigera imbere y'Imana. Uraza kumvamo ibintu byinshi, turaza kuguha ingero z'abantu basenze isengesho. Ndaje kubwire neza isengesho rigera imbere y'Imana, niba utari wanarisenga ushobora gusanga utaranarisenga kandi usenze imyaka myinshi. Ariko nta ryari ryarenga ntago urakererwa. Data wa twese turi mu ijuru ahabwa icyubahiro. Iyo umaze kubwira Imana ngo mana uri mwiza, umaze kubyira Imana imirimo n'ibitangaza yakoze, uzamuye ishimwe ryo ku mutima, umutima wawe umaze kunegekazwa ashimwe y'iby'Imana yagukoreye uhita mu gice cya kabiri cy'isengesho utekereza ko nubwo Imana yakoze ibyo igomba gukora ku buzima bwawe ariko wowe hari ibyo hari inshingano zawe utujuje kuko hari uruhare rw'Imana hakaba n'uruhare rwawe imbere y'Imana gatangira ukareba aho utagenze neza mu gice cya kabiri cy'isengesho umuntu arihana cyangwa akiyeza uyu munsi wa none iki gice abantu bamaze kugitambuka abantu bariho baragendera mu ijambo rivuga ngo Imana irabizi yuko gukiranuka mu isi bitoroshye yes irabizi ariko niba Stefano baramuteye amabuye akavuga ngo Mana ubabarire kuko batazi icyo bakora Stefano akabishobora wowe birakunaniza iki Imana izi ko washyizemo imbaraga byashoboka kuba rero utabishoboye nuko utigeze ubigiramo uruhare cyangwa se wagizemo uruhare ushyiramo imbaraga nke urwana intambara nabi uratsindwa uyu mwanya wo kwihana uyu mwanya wo kwatura abantu benshi barawuretse mu masengesho barawuretse mu byumba by'amasengesho ntabikibaho mu nsengero ntabikibaho bifite ibindi byasimbujwe ariko uyu mwanya n'uw'agaciro imbere y'Imana ubwami bw'Imana bukwiye kuza kurondora umutima wawe umuririmbyi w'indirimbo ya 38 yararirimbye aravuga ngo ayi Mana ndondora umenye werekane uko ndi kose kugira ngo ntifata uko ntari ndondorera uyu mutima ni wowe ushobora kumenya ibirimo mu bwihisho bwawe ni wowe umurika ahatabona aho umwijima uba akomeza avuga ngo mvugutira uncure inkamba zose zimvemo umpindure icyuma cyawe uzahora ukoresha iteka ryose wumvise uyu muririmbyi atihanye muri iyi ndirimbo harimo isengesho ribwira Imana ngo Mana ntunganye yasenze iyi ndirimbo ni igice cya kabiri cy'isengesho Imana ihimbazwe mu izina rya Yesu abantu bazi rero ko kuba bararetse uyu mwanya ari uko hari ubundi buryo marayika yabatunganyijemo
Imana ikunda umutima umenetse. Bibiliya iravuga ngo umutima umenetse ntabwo Uwiteka azawirengagiza, Uwiteka nawe azawugandukira. Hari ibyo azakora, umutima umenetse ntabwo Imana izirengagiza isengesho riturutsemo, kandi nta kindi kizamena isengesho kizamena umutima wawe uretse kuba umutima wawe nta rukoko ufite, nta byaha ufite. Abantu bazi ko kuba bajya mu rusengero uyu munsi ntibashyireho uriya mwanya abantu bajya imbere y'Imana bigaragure, bazi yuko ubwo nta kibazo bejejwe batunganijwe, ariko mu isengesho aka kantu kagomba kubamo. Reka mbasamba nkubaze, uyu munsi tugira imifuka tubikamo imyanda, tugira imifuka tubikamo ibishingwe, umukozi agakubura yarangiza igifuka agashyiramo ibishingwe. Uramutse utashye ugasanga kiriya gifuka bakibye, wababara? Ntekereza yuko wavuga ngo sinababara. Kenshi watekereza yuko uriya mufuka nta gaciro ufite, kuba ibintu bikwamo ntacyo uri bugaruke ngo bimaze. Ntekereza ko wakumva nta kintu bibye, wakumva umujura yabuze icyo afata, wavuga ngo yabuze icyo yiba, yiba umufuka w'ibishingwe, yiba wa mufuka nashyiragamo ibishingwe. Ariko nkubwira ibanga ririmo aha ngaha, icy'ubuhombye kuba umufuka w'ibishingwe bawutwaye bawibye, birasobanura ngo ibishingwe ejo muzakubura muzabinyirunda aho ngaho, hanyuma bihaborere, nibimara kuhaborera bitangire kunutsa igipangu cyangwa se aho mubirunda. Bivuze ngo wa mufuka w'ibishingwe wari ufite iki akamaro? Kuba rero utihanye, kuba utagiye imbere y'Imana ngo wigaragure ubwire Imana ngo ma mbabajwe n'uko ijuru ritanyishimira kubwa ya madega yanjye, kubwa abaya mabi yanjye, ukaba utabonye n'ukurondora cyangwa se mwuka wera ngo aza kurondora ugacyura ibyawe, ntabwo bisobanura yuko ijuru ryakwishimiye. Wanejejwe n'uko umuvuka w'imyanda bawutwaye, ariko ibyaha byawe biracyarunze aho ngaho, ibishingwe byawe biracyarunze aho ngaho, n'ibindi uzakubura ejo uzabirundaho. Ariko uyu mwanya wo kwiyegereza Imana, ukihana, ukatura, ukaturira Imana, ukabazwa n'uko ijuru ritari kukwishimira, kandi ukabwira Imana ngo Mana narateshutse. Ariko kuba narateshutse si uko nkwanga, ahubwo ni uko nagerageje gukora ibyiza, ibibi bikanyitambika, nshoboza mwami singende jyenyine, umbe hafi mu rugendo rwanjye. Niko umuririmbyi yaririmbye w'umunyabwenge, buriya se wagize ngo ntiyari yihaniyemo, yararirimbye ngo iyo ngusabye Yesu kuzi wanjye, ubwo mbashaka ko wamara ubwoba, jye munyabyaha umfata unkomeze, kuko nshidikanya sinkora ibyiza, singikora ibyajyaga binezeza, ubu nkora ibyo ntikoresha. Wumvise umuntu wamaze kwihana, umutima we wamaze kubuhokera imbere y'Imana, agafata n'umwanzuro umutima we akawutoza kudakora ibyo amarangamutima yashaka, ahubwo akawutoza gukora ibyo umwami ashaka. Aravuze ngo singikora ibyajyaga binezeza, ahubwo ubu nkora ibyo ntikoresha, nkora ibyo mwuka wera ashaka ko nkize gute nkora. Ku kindi gitoro aravuga ngo jye ndi imbere yawe ndi umwana muto, icyo nkwiriye ni ugufashwa rwose mu bintu byose mu kubaho kwanjye, mu gihe ngera gezwa muri y'isi, nkomeza mwami singe ndege nyine, umbe hafi mu rugendo rwanjye, nkomeza mwami singe ndege nyine, umbe hafi mu rugendo rwanjye. Wumvise umuririmbyi wamaze gutanyura umutima we akereka Imana ibiwurimo, akabwira n'Imana ngo rondora, vanamo, tokora, kuraho ibiyurukoko, kuraho igikomeza umutima, umu mutima woroshye nk'inyama, umutima wanjye ubuze gukomera, umutima wanjye wo kwibasirwa n'ibyaha, ahubwo sigare nkora ibyo ntikoresha. Wamwumvise? Nkomeza mwami singende jyenyine, umbe hafi mu rugendo rwanjye. Iyo umaze kwihana rero mu isengesho, ubwo ndi kukubwira ibice bigize isengesho, iyo umaze kwihana urasaba,
mwese mujye abenshi mufite abana muri ababyeyi abandi muzi imico y'abana hari igihe uva nko ku kazi utashye ugasanga ka kana gato k'igitamba mbuga kari kagukumbuye karankiza kakakurira ariko bitewe nuko aka kana kanduye wenda kakoze mu biryo ntikarakaraba cyangwa se ntibaragakarabya karasa nabi cyangwa se kakoze mu bindi bintu byanduje intoki zako ukabona nikagukora ku myenda uyu mwana waza kugukoraho atitaye ku myenda icyo yitayeho ni urukundo rw'uko uri umubyeyi aziko uri umubyeyi utari umwirengagije ngagize kukurira nta kintu yimubwiye imubwiye umutima we aracyari umwana ariko kuko uza agaciro kumwenda wambaye uyu mwana nubwo utamwanze umufitiye urukundo ariko nturi bwemere kumuhagatira cyangwa ngo umuterure umwemerera kurire bitewe n'umwenda wambaye igihe uyu mwana atarabanza gukaraba intoki si uko utamukunda ariko afite ibintu bitakwemerera bitamwemerera kugukoraho uko niko n'umuntu w'umuntu w'imana cyangwa se umwana w'imana wamaze kugira ibyo yandurisha umutima we ujya kure y'imana aka kantu hari abantu bajya bavuga batari ko se imana yakirengagiza umuntu wayo ntiyumve isengesho gereka nkubwiye arababwira ngo jyewe ndi umwana w'imana ngo nta kintu na kimwe nakora imana yamaze kunyishimira izo ni inyigisho z'ubuyobe hari icyo wakora reka nkikubwire ngo ntacyo wakora ngo ijuru rikwishimire iyo ni inyigisho wajyana imbere y'abantu ko waba urutwa na Nikodemu wagiye imbere ya Yesu akagenda akamubwira ati tuzi neza ko uri umwigisha wavuye ku Mana nta kintu umuntu abasha gukora nk'ibyo ukora atabihawe n'ijuru atabihawe n'Imana none nakuri Yesu munsi yaramubwiye ngo ariko ukaba uri umwigisha w'abandi ntumenye icyo umuntu yakora yes ni gute waba uri umwigisha w'abandi bantu ukajya kubwira abantu ngo ntacyo wakora ngo ijuru rikwishimire izo nyigisho murumva zidapfuye reka nkubwire icyo wakora rero haleluya icyo wakora ijuru rikakwishimira nibyo iyo umuntu yakiriye agakiza aba amaze kubyarwa n'Imana iyo Yesu umaze kwizera ko Yesu Imana yamuzuye mu bapfuye uba umaze kubyarwa n'Imana iyo umaze kubyakira kwatuza kanwa warankiza ukabyizeza umutima uba ukijijwe ariko uriho uragenda mu isi ejo uzongera kugira gute kwanduriramo Bwana sifuye sana hanyuma umuntu waguye mu byaha cyangwa wiyanduje atakaza kuba umwana w'Imana atakaza isano afitanye n'Imana cyangwa igisubizo ni hoya kugwa mu byaha kwiyanduza uri umwana w'Imana ntabwo bitakaza kuba umwana w'Imana ntibitakaza isano ufitanye n'Imana ariko bitakaza ubusabane bwawe n'Imana ubusabane buragenda umwana uzi ubwenge iyo yakosheje abona umubyeyi akihisha bitewe n'icyo ubusabane bwagiye ariko iyo uzi neza umwana azi neza ko nta kibazo ntaca abavandimwe bari bumurege ewana abona umubyeyi agakingura yarangiza akaza kumusohoza bite dadi mami mwiriwe mute ibintu bimeze neza umubyeyi akamufata ku rutugu akamuhereza akambirope kumugatazanye cyangwa agashokora cyangwa se n'akandi kantu bitewe n'urwego ariwo cyangwa se bitewe n'icyo imana ubushobozi imana yaguhaye bwo gushyira abana bawe rero umuntu ajya atakaza ubusabane n'Imana niyo mpamvu icyo wakora no kujya imbere y'Imana ukanga icyaha n'igisa nacyo kandi ukabwira Imana ngo Mana ahangaha nari nagize gutya ariko none nkomeza mwami sinongere kugenda jyenyine umbe hafi sinongere kugutakaza kugira ngo Satani atambona ntekereza ko aka kantu wari ukeneye kukumva data guha umugisha mu izina rya Yesu Kristo iyo umaze kwihana urasaba kabwira Imana noneho ubusabane bwabonetse umwana iyo amaze gukaraba araza akabwira papa ati wazanye iki mama wazanye iki agafata telefone ye akayikinisha reba gemu agafata marete cyangwa isakoshi cyangwa se akandi kantu umubyeyi yazanye akareba ikirimo ariko iyo ufite amadega ntibikunda rero kano kanya banza urebe niba umutima wawe ukwemerera kugira icyo uvana imbere y'Imana Imana ni umubyeyi yarakuremye yarakubyaye uri umwana wa ariko se koko nawe kufite abana kugira ngo umwana agire icyo avana mu biganza byawe abasate aba yaje gute Imana ihimbazwe rero isengesho riba rigizwe n'ibi bice icya mbere ni ukuramya Imana kuyibwira ko ari nziza ukayishimiramo ibyo yakoze warangiza ukihana iyo umaze kwihana urasaba
hanyuma yaho iri jambo ryo gushima rikigarukamo kabwira Imana ngo Mana ndagushimiye kunyumvise. Nanjye ntegereje nizeye igisubizo kivuye muri aya masengesho mu izina rya Yesu. Amen. Iryo sengesho rwose ni isengesho ryiza. Hanyuma mu isengesho ubwo sinakubwiye ibyo uri buvuge, iri sengesho ni kava. Ntabwo uzajya imbere y'Imana ngo uvuge ibi ngibi byonyine, ariko iki ni igifuniko ni kava igiye gukavaringa cyangwa se igiye gupfunyika ibyifuzo byawe. Hanyuma isengesho rigera imbere y'Imana rikazana igisubizo, rya rindi rikomanga ku rugi marayika ntaryirengagize. Ni isengesho ririmo iki? Ni isengesho wavuzemo amagambo ameze ate? Abantu benshi bajya gusenga barangiza bakagenda bakabwira Imana ibyifuzo byabo. Ubundi mbamenyeshe ko hari n'abantu bagira ibigirwamana bimitse, ku buryo usanga umuntu ashobora gusenga umwaka wose atarasenga Imana, asenga ikigirwamana aricyo kimukontorora. Ariko mbabwira ibigirwamana abantu batunze batazi, ikigirwamana cyitwinda, ikigirwamana cyitwinda ntikikubuza kujya gusenga, ntikikubuza kujya mu butayu. Ariko nubwo kikubwira ngo genda usenge, cyo kiguha ibyifuzo. Ukaba ukagenda ukirwa mu butayu wagiye gusenga Imana, ariko wajyanye ibyifuzo by'ikigirwamana, wajyanye ibyifuzo by'inda, kagenda ukavuga ibyifuzo by'inda, warangiza kuvuga ibyifuzo by'inda ukavuga n'ibyifuzo by'umubiri, ugahamagara imyenda, ugahamagara ibiryo, warangiza kuvuga ibyo, warangiza ugahamagara be, ugasanga imbere y'Imana icyo Imana ishaka cyari gutuma iza vuba icyo muhuriyeho nacyo. Imana ntago ipfa nta kihuriyeho n'inda. Inda ni iy'ibyo kurya, ibyo kurya ni iby'inda. Umuntu agizwe n'ibice bibiri, igice bitatu, igice cy'umwuka, igice cy'umubiri n'igice cy'ubugingo. Hanyuma igice cy'ubugingo n'ikimana nicyo muhuriyeho n'Imana, n'ikimana ikontorera muri wowe, kiba mu mutima utari inyama. Aleluya. Kiba mu mutima w'ibitekerezo, ubugingo buba mu mutima w'ibitekerezo. Niyo mpamvu mu byifuzo ugomba kujyana imbere y'Imana mu isengesho wapfunyitse muri rya kava nababwiye yo kuramya no kwihana no gusaba. Ugomba kugira n'ibyifuzo by'ubugingo. Aleluya. Ugomba kugira icyifuzo cy'ubugingo. Umuririmbyi n'umwanditsi wa Zaburi yaranditse aravuga ngo rinda umutima kurusha ibintu byose birindwa, no mu migani ririmo, kuko ubugingo ariho, iby'ubugingo ariho bituruka. Umutima, ubugingo, bwira Imana itunganye ubugingo bwawe, kuko ubusabane bwawe n'Imana ntabwo buzaturuka ku biryo wariye, ntibizaturuka ku ikote wambaye cyangwa se ku ibubu. Ubusabane bw'Imana n'umuntu ntabwo buza buturuka ku mirimo Imana yaguhaye, ku by'ibitangaza wakiriye. Ubusabane bwawe n'Imana bugomba guhoraho. Tata wa twese ahimbazwe mu izina rya Yesu. Ntabwo tugomba kubana neza n'Imana kuko ibyifuzo byacu byashubijwe, ariko ndaje nkubwire n'uburyo isengesho rizana igisubizo vuba. Imana ihimbazwe ku bwawe no ku bwanjye. Jya imbere y'Imana uzamura ibyifuzo, icya mbere ni ubugingo. Twari turiho tuvuga ngo isengesho rigera imbere y'Imana cyangwa se isengesho Imana yumva vuba ni isengesho rimeze rite? Ni isengesho rije miki? Risenzwe miki? Isengesho rigera imbere y'Imana rigahita rimanura igisubizo Imana itajya yirengagiza ni isengesho ririmo inyungu zawe n'iz'Imana. Abantu basenga isengesho ririmo inyungu zabo bwite, ariko kenshi iyo usomye bibiliya usanga abantu basenze isengesho ririmo inyungu zabo bwite, Imana yaranabasubije barangiza icyakabahuje n'Imana kibakuraho Imana, kibatandukanya n'Imana. Yes, reka mbahe urugero.
Uze iyo umuntu ari wasenga ngo mana nguriye neza ukapfa umwana rwose ukapfura kugisuzuguriro nkuko wagikuyeho pehana warangiza ukamwemeza Penina wowe uri urashaka ko Imana igukorera igitangaza cyo kwemeza Penina nago sahana yigeze asenga isengesho rimeze gutyo mu magambo twasomye ndaje nkubwira isengesho mu magambo yose Hana yavuze ndaje nkubwira umurongo Imana yumvise haleluya ndaje nkubwire umurongo Imana yumvise ntabwo Imana yahaye umwana Hana wo kwemeza Penina no ibyo rero biri gusenga ngo mana ungiriye neza kampa imodoka nanjye nkayigendamo nkabemeza bakabona ko nanjye wantabaye ubwo se aho ngaho harimo ihe nyungu y'Imana isengesho rigera imbere y'Imana niririmo inyungu zayo ndaje nguha urugero rw'inyungu z'Imana mu isengesho nkubwire n'uwarisenze haleluya iri jambo niri kugera aho uzarisangize bagenzi bawe bahe link baryumve iyo usomye ijambo ry'Imana muri Matayo 26 umurongo wa 39 umwami wacu Yesu uyu twizera waduhamagaye watwoherereje mwuka wera akaduha igikombe kugira ngo dukine na Satani tugifite ako kaho nako ndakakubwiye Satani aratugwanya ariko buriya twebwa abamaze kwizera Yesu bakizera izina yabahaye ubushobozi n'ubutware bwo kuba abana b'Imana bishatse kuvuga iki nubwo duhanganye na Satani mu kibuga ariko igikombe turagifite muri macye Satani ahanganye n'ikipe atazi ko yibitse igikombe reba rero gukina n'ikipe kandi igikombe cyaratanzwe hanyuma uyu Yesu yigeze kugera mu bihe nawe asenga tuzirikane ko Yesu igihe yari ari Getsemani kiriya gihe yari ahanganiye mu mubiri yari ari mu mubiri hari igihe Yesu wundi yabaye Imana ijana ku ijana hano mu isaba n'umuntu ijana ku ijana ubutaha tuzababwira aho yabaye Imana naho yabaye umuntu hari Getsemani no kumusaraba n'ahandi yababaraga nk'umuntu igihe yajyaga gusenga mu gasyamba k'Igetsemani abiri ibyuya bivanze n'amaraso yamaze gutandukana n'intumwa ze yabasize hiryaho yasenze amasengesho avuga amagambo menshi ariko ijambo rimwe ryageze imbere y'Imana ndaje ndikubwira iry'Imana yari ifitemo inyungu mu nama y'agakiza yabereye mu ijuru Yesu abumbura kiriya gitabo ariwe twita intare yo mu muryango wa Yuda igishyitsi cya Dawidi wabumbuye kiriya gitabo cyari gifatanishijwe ibimenyetso birindwi by'ubushishi bisobanura imibabaro uwo muntu yagombaga gucamo nyamuneka ahantu no hasomo jo hitondera ujye umenya ko nubwo uguye neza ariko iyo neza uguye monono uyo munsi uguye neza ariko hari uwabyitangiye Yesu yagombaga kuza gusohoza misiyo kandi ijambo ry'Imana ravuga ngo ibihembo by'ibyaha n'urupfu ngo ariko impano y'Imana n'ubugingo buhoraho Yesu kugira ngo ababari adukureho ibyaha kugira ngo aducungure nuko yagombaga kuba umuntu akambara umuntu akambara n'imibabaro umuntu yagombaga kunyuramo ni nayo mpamvu ijambo ry'Imana ritubwira ko ari wasenga yavuze ijambo rikomeye umubiri umuriye amaze kubosoma amaze guhishurirwa imibabaro agiye guca mu mukanya gato abona birakaze abwira Imana ngo niba bishoboka iki gikombe kindenge hariya yari ari mu mubiri yari ari mu mubabaro uwo mubiri arabireba abona ntibiri bugemere munsi aravuga ngo ariko mana ntibibe uko jyewe nshaka ahubwo bibe uko wowe ushaka kandi mu nyungu z'Imana aka kantu mvuze niho Imana ifite mu inyungu kuko inyungu Imana yari ifite ni ukurokora Pastor Prote uyu munsi kurokora mwebwe mwese mu nkurikiye mwarangiza mukizera ijambo ry'Imana misiyo ya Yesu kwari ukuza gupfira umuntu ivuga ngo iyo bitaza kuba ubushake bw'Imana ngo Imana yohereze mwuka wera yohereze imbaraga muri we bikaba ubushake bwa Yesu w'umubiri kiriya gihe yari amaze kuvuga ngo ni kindenge bivuga ngo rero misiyo y'Imana ntiyari igezweho ahangaha amaze kuvuga ngo mana ntibibe uko ushaka bibe uko wowe ushaka uko Imana yashakaga rero ni ukundokora ni ukukurokora ni ukukubona uyu munsi wuzuye imbaraga za mwuka wera ni ukumbona ndiho mbwiriza abagwaneza ubutumwa bwiza data himbazwe mu izina rya Yesu
hanyuma isengesha Imana itirengagiza ridatinda, Imana igahita ibwira marayika uzana ibisubizo Gaburiyeli, haleluya, ikabwira ngo jyana ibisubizo, n'isengesho ririmo inyungu z'Imana. Reba iyo upfukamye usenga, nari nagiye kubivugaho, ubwira Imana ngo Mana ngirira neza umpa umwana, hanyuma uyu mwana uzapfa, nuzambohanya nawe nuzatuma nkugumaho, hanyuma Imana ikagutera umwana wajya guba imbere yayo, wakoraga umurimo wayo, warangiza abantu bakaza kukubwira bati ngwino tujye muri repetisiyo, mu gihe utayisibaga wamara kubona umwana bati runaka tujye kurepeta, utireka data rwose, ariko nimuzi ko mfite umwana, umwana wanjye atinya imbeho. None se buri uriya mwana abaye uguhuza n'Imana cyangwa ahubwo abaye ugutandukanya n'Imana? Imana yamuremeye mu nda yawe mbere igihe wamusengeraga ikamuguhereza, izananirwa kumurinda imbeho? Urumva utamuhinduye ikigirwamana se? Reka gutuma Imana ireba uwo mwana nabi. Niba waravuze ngo Mana nzagukorera mpagaze n'ibirimba mpfukame, ni ukuvuga ngo nuhura n'ikigupfukamisha uzapfukame, kuko ni isezerano wagiranye n'Imana. Rero Imana isengesho itajya yirengagiza ni isengesho ririmo inyungu zayo. Umuremyi wa byose ahimbazwe. Ijambo ry'Imana twasomye aha ngaha, ndaje mbabwire ise mu magambo yose Hana yavuze ijambo Imana yumvise cyane. Haleluya, haleluya. Hana mu gihe yasengaga, kiriya gihe cyari igihe cy'abacamanza. Abacamanza babayeho mu 1400 ngira ngo no kugeza mu 1100 mbere ya Kristo. Hanyuma muri kiriya gihe hariho umutambyi w'umusaza wari warashaje, niko Bibiliya ivuga, yitwaga Eli, wabaga mu nzu y'Imana aho bita Ishiro. Eli igihe yarashaje yari afite abahungu be babaga mu rutambiro cyangwa se bari bashinzwe kwakira ibitambo, hari abo Bibiliya izakubwira amazina yabo, Hofune, Fenihasi, Imana izakubwira ko aba bahungu bari bararumbiye Imana, kuko Eli ntago yari yarabatoje ngo ababwire uko abantu bitwara ngo anabacyahe. Ni nayo mpamvu Eli Imana yamugaye, kuko ategeza cyaha abana be ngo ababwire ko ibyo bari gukora atari byiza. Ijambo ritubwira ko bajyaga bagaya ibitambo, kandi ubundi igitambo cyemerwa n'umutima w'Imana, ntago kigawa n'umuntu cyangwa se kibwe n'umuntu. Ahangaha hari n'abantu njya mbona uyu munsi bababwira ngo nimuzane amafaranga babasengere, babaha amafaranga ngo mubaha amafaranga bagire mu butayu. Ariko mureke mbabaze, umuntu ni umukomisiyoneri w'Imana? Jyewe rero ndahangaha kuri televiziyo ndi umushumba, inda na telefone yanjye iraho ngaho muri kuyibona. Ibyo dasobanukirwa umpamagare umbaze 0783341991. Ninsohoka muri studio hano ho wohereze uyoherezeho message, ugire icyo usobanuza cyangwa ugire icyo umbaza. Nta bakomisiyoneri Imana igira bayihuza n'abantu. Jyewe reka nkubwire, jyewe ndi umushumba ndashumbye, mfite abakristo dusengana nyobora mu bwami, ariko jyewe nta juru mfite mbajyanamo, ahubwo ndabereka inzira ibageza mu ijuru. Icyo nahawe nanjye nicyo ndi kubaha, ariko abantu babasaba amafaranga ngo bajye kubasengera, gusenga biravuna, nuna yamuha ntabwo azagusengera. Gusenga biravuna, wibereye aho ngaho mu kazi kawe, gusenga ni nko kurya, gusenga ni nko kurya nta urira undi. Ubwo mbabwije ukuri, yenda ntituri bukundane, ariko ntago naje gushaka igikundiro imbere yawe n'uwundi Imana itakimpaye, ntago wankunda. Imana ishimwe. Bibiliya iravuga ngo nimumenye ukuri, ukuri niko kuzaba batura. Kugira ngo uyu muntu, uyu mubiri ubeho, hari indyo ugomba kurya. Ugomba kurya imboga, ugomba kurya ibyubaka umubiri, ibitera imbaraga n'ibirinda indwara, kugira ngo uyu muntu abe yubakitse. Hanyuma mu byubaka umubiri harimo inyama.
uzirya zikagenda zikiteranya ni umubiri ukarobanura mizigomba vitamine mu nyamigomba kuba kuvana igomba kubaka uyu mubiri kugumamo hari ibitera imbaraga imyumbati ibijumba hari n'ibirinda indwara no mu buryo bw'umwuka uyu muntu wo mu buryo bw'umwuka iyo ndyo arayifi iyo ndyo arayikeneye niba urya ibijumba ukarya imyumbati ukarya ibishyimbo ukarya inyama kugira ngo wubake uyu mubiri hari n'ibiryo ukeneye kurya mu isengesho kugira ngo uriya muntu w'imbere w'ubugingo nawe abeho kandi aba bantu ni babiri barahanganye icyo umuntu w'inyuma ariwe kamere yifuza nicyo mwuka yanga nibivuga ngo uwo byibuhije cyangwa ugaburiye niwo ukura mu bitera imbaraga rero harimo no gusenga kujya imbere y'Imana ukagira gute ugasenga muririmbyi yavuze ngo mu gihe cyo gusenga amasengesho yacu arazamuka akagera ku Mana hanyuma niba gusenga ari kimwe mu ari ibitera imbaraga cyangwa ari ibirinda indwara cyangwa ari ibyubaka umubiri uwo mu buryo bw'umwuka ukabwira umuntu ngo nagenda gusengere kandi gusenga ko twumvise ari ukurya hanyuma hari umuntu wari wabwira umuntu ngo ndashonje si mfite umwanya hanyuma agenda undire kandi rwose ndumva nyine kubaka umubiri uhere ku nyamuba ariyo ndira hanyuma mwebwe munkurikiye hano kuri Ahupa Vision Radio nagira ngo mbabaze ninde wari wabwira undi ngo ugenda undire uko ni nako nta muntu ukwiye kukubwira ngo genda ugende ibuna kugenda usengere ye dufatanya n'abantu gusenga ariko gusengera umuntu utizeye ni nko gufata ampure y'amashanyarazi warangiza ugashyiramo urusenga rumwe faze gusa udashyizemo netere wacana imyaka igihumbi bitarakunda niyo mpamvu aba bagiriye mu butayu barangiza bakabona muri bakirarika bakabaheka amabyisi uyu munsi wano bakaba bari bakubwira ngo ikariso yawe ngo imanitse muri nyungu kuzana miliyoni tujye kuyizana ariko iyo kariso iri muri nyungwe uwo muntu ujya guhangana n'ibisimba biri muri nyungwe ngo amanure ikariso yawe ariko ubundi yagejwemo n'iki kuki mutanatekereza ngo umenye ko harimo abantu uyu munsi wa none bariho bangiza ubutumwa turiho turabwiriza ijambo ry'imana aho abandi bamaze kuryangiza ariko mwene data niba warahuye n'inzererezi z'abayuda nukuri n'intumwa za yesu ziracyahari haleluya zirahari wiba warahuye n'abatekamutwe bo mu ijambo ry'imana hanyuma ngo ujye kwikoma abantu bose cyangwa se wange iby'imana jyewe reka rero nkuhe ibanga jyewe nzagufasha gusenga ariko gusenga kwanjye no gusenga kwawe dufatanyije tukazamurana isengesho bibiliya iravuga ngo aho babiri cyangwa batatu baterani mu izina ryanjye nzamanuka mbane nawe nuko imana yari izi ko hari ibyo ushobora gusengera wenyine ntibikunde cya ikeneye ko dusananirana dushyiye yikirane mu isengesho noneho uhaye umuntu amafaranga ngo agiye kugukurira ikariso mu Kagera cyangwa muri Tanzania hirya iyo ngiyo mu nyanja uwo muntu wazayo kariso iba mu nyanja mbese ayo makuru mureke kuyoba mumenye ukuri kandi ukuri nta handi muzagusanga ni mu ijambo ry'imana hanyuma ukazamara imyaka cumi n'ingahe waratanze ikiguzi cy'amasengesho n'ibyo wasengeye utaragira gute utarabibona rero uyu munsi wa none mwiva ku mana ngo kuko mwahuye n'abantu bakoze iby'imana nabi n'ababikora neza barahari umuntu azagufasha gusenga umushumba wawe akurambikeho ibiganza gusengere ariko umushumba washobora no gusenga wowe utizeye ntiwakire igitangaza icyakora hari imbaraga afite ku buzima bwawe kuko ari umushumba wawe none umuntu si umushumba wawe umuntu ntiyabisigiwe umuntu aturutse hirya iyo ngiyo utazi ngo nimuze mbarambikeho ibiganza mbasengere uyu munsi mwirirwa muzerereza imitwe ngo barambikeho ibiganza kandi nyamuneka nimuze n'ibiganza muri kurambikwaho ibyo ari byo nimuhuguke mujye imbere y'imana mukurikire rino jambo mwumve isengesho rigera imbere y'imana iryo ari ryo nusengera isengesho ntabwo uzarindira abakugirayo nawe imana izakumva mu izina rya yesu uhereze imana icyubahiro numara kumvira ijambo
Imana izakumva bitabaye ibyo ngibyo uzahura n'inyatsi umere nka wa mugore wari umaze imyaka 12 ari mugongo ijambo ritubwira ko ibyo yari yarabimariye mu bavuzi ariko ngo nta numwe wari warabashije kumuvura ariko umunsi umwe ngo amenye ukuri aravuga ngo nkeneye guhura na Kristo gukora ku nshunda z'umwambaro we byonyine birahita binkorera igitangaza haleluya byonyine nubwo atamvugisha kumubona nkamukoraho birakunda uyu munsi wa none uriho urakora ku bantu va ku bantu ngwino ukore kuri Yesu va ku giti jya ku muntu Imana ihimbazwe hanyuma uyu musaza bita Eli ntago yari yarigeze abwira abana uburyo bitwara Imana yari yararumbije yarabuza abatambyi ababa mu nzu yayo hari ibyo bakoraga bagayaga ibitambo ngo bagasambanyiriza abagore hafi aho ngaho y'urutambiro bagafata inkono batetsemo ibitambo ngo bakajombamo ibyuma by'amenya atatu ubwo namakanya bakajabura ibitambo bidahiye Imana irababara cyane muri icyo gihe ijambo ry'Imana Bibiliya avuga ngo n'ijwi ry'Imana ryari ryarabaye ingume ijambo ryari ryarabaye ingume bitewe n'iki ntaba rivuga uyu munsi mu gihe tugeze mu gihe ijambo ry'Imana ribaye ingume abarivuga bariho barivuga bagendeye ku nyungu za bigendeye ku gushaka indamu ijambo ribaye ingume ariko kuba ribaye ingume hari abantu bafite ishyaka ryo kugira ngo iby'Imana bisubire mu murongo haleluya Imana ikeneye abatambyi muri iki gihe biratubwira ngo hari hariho umugabo umwe biterukana yari afite abagore babiri uwo bita Hana n'uwo bita Penina Penina kabyara haleluya akongera kabyara ma akabona abana akabaheta hanyuma uwo bita Hana ngo Uwiteka yari yarazibye inda ye uyu munsi wa none kwa Bibiliya ivuga ngo na ugorora icyo Uwiteka yagoretse urumva ayo mafaranga uri guhereza abahanuzi ngo bajye kugusengera iyo ngo bakurambitseho ibiganza ngo bagukozeho ngo uyikubita hasi urigaragura ngo ibyo ngibyo ngo biraguhuza n'igitangaza ngo urabo umwana wigeze ibyo ngibyo ubibona Yesu abikora wigeze ubona icyo gitangaza Yesu hari aho yagikoreye hanyuma niba yaranagikoze yigeze atanga itegeko aravuga ngo nibitagenda gutya ntago uzabona urubyaro cyangwa se ntibizagenda gute bibiri yitubwira ko Hana ari Uwiteka niwe wari warazibye inda ye yashakaga kuzamwiheshereza icyubahiro mu gihe runaka ariko Imana yashakaga kuzabonera inyungu mu nda ya Hana mu rubyaro rwa Hana haleluya Imana iri mu ijuru yari ifite ikibazo yuko idafite abatambyi ubwo ndashaka gusubiza umuntu wibajije ngo se isengesha Imana ifitemo inyungu ni irisenzwe gute ni iririmo iki umva ikirimo muri iki gihe Imana yari ikeneye abatambyi bo kuba mu nzu yayo hanyuma icyo kibazo Imana yari igifite Hana nawe yari akeneye umwana kandi nta handi agomba kumuvana ari ku Mana nta handi hari igihe ibyawe nta handi bizava uretse wowe ubwawe kwegera imbere y'Imana reka mbabwira akantu mutumvisemo hano mu ijambo twasomye uze gusoma rya jambo muri Samweli wa mbere bice igice cya mbere uhere ku murongo wa mbere usomo kirangiza hari aho uza guhura n'amagambo ngiye kuvuga mbamenera ibanga yuko iminsi yose Hana n'umugabo we Elukana basenganye Hana yacyuye igikomere kandi ari umugabo we abantu benshi ntimusobanukirwa kano kantu reka nkubwire igikomere kirimo ijambo ryatubwiye ngo Elukana n'abagore be bajyaga bazamukana bakajya gusenga hanyuma iyo bajyaga gusenga bajyanaga ibitambo Elukana agafata ibitambo bya Hana nk'umugore we akabimuhereza ati nawe tamba yarankiza akamuhereza n'ibitambo byo gutambira abana be ngo yagera kuri Hana kuko yamukundaga akamuhereza ibitambo byo gutamba kubwe amaturo iyo gutamba kubwe ariko yarangiza akamubwira ati rero urabizi ko wakagombye kuba warabyaye none ntiwigeze ubyara ariko akira n'ibitambo undi mugabane uhagarariye abana wakagombye kuba ufite icyo ni igikomere ijambo ryatubwiye kigaragaza ko Hana byamubabaje Hana ngo yahise akubita marira ntiyanezezwa n'igitambo ahawe ahubwo ngo ararira amaze kurira umugabo we
ntiyamuhoza ngo amugire utonde tonoteza amubwiye ngo arambwira atari kubona niki gitumye usohoza umutima niki gitumye ubabara uyu ni umugabo we arambwira ngo ubundi iyo ndebye ubona nakurutira abana b'abahungu icumi bituma Hana yitegereza umugabo we areba n'abana bamukeba we bari hafi aho arahije imbere y'umugabo we ahakura igikomere abo muzasengana bose bitari mu mugambi w'Imana mutasenze isengesha Imana ifitemo inyungu aho kugira ngo uhungukire uzatakaza amatica kujyana aho ujya gusengera ku misozi no mu mavumo n'ahandi ibyo bizabinyatsi n'ibihombo ariko umunsi uzabone uzasobanukirwa isengesho Hana yasenze nawe ukarisenga uzakira igitangaza ku bw'icyubahiro cy'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Iyo telefone mureba kuri ekara 0783 33 04 99 1 uze kuyoherezaho message umbwire ko ijambo ryagufashije cyangwa se umbwire icyo icyifuzo twasengera dufatanye dusenge jyewe ntago ndi bugusabe ibiguzi ahubwo ndagusaba ko jyewe nawe twahuza umutima nge ndi umushumba narabisigiwe mfite uburenganzira imbere y'Imana ubwo kuguhesha umugisha ariko umugisha nkuhesha umunyamugisha umunyamugisha ninde mbere yuko uba umunyamugisha imbere yanjye banza uba umunyamugisha imbere y'Imana kuba umunyamugisha imbere y'Imana ni uko ukora ibyo Imana igize gute yishimira kandi isengesho tugiye gusenga rikaba ririmo inyungu imbere yawe n'imbere y'Imana Hana arangije ngo umugabo amaze kumubwira ngo jyewe mbona wirirwa n'urushwa n'ubusa ubwo surarira urijijwe n'iki igikomere cya Hana umugabo we yacyumvaga bajya bavuga ngo umusonga wundi ni ukubuza gusinzira hanyuma ngo aramubwira ngo ubona ntakurutiye abana b'abahungu icumi umugore ngo agira agahinda amaze kugira agahinda ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo ahita ahaguruka amaze guhaguruka ngo ava aho bari bari mana we nimwumve ku murongo wa cyenda nuko bamaze kurya no kunywa Hana ahaguruka aho bari bari ishiro kandi eri umutambyi yari yicaye ku ntebe ye ku gikomanizo cy'umuryango ariko mwumve gato ku murongo wa munani haravuze ngo umugabo maze umugabo we Elukana aramubaza ati urarizwa n'iki Hana niki kikubuza kurya kandi niki kiguhagarika umutima mbese se nkurutera abana b'abahungu icumi murumva yuko agahinda n'amagambo Elukana n'ibitambo yamuhaye byo gutambira abana adafite umugabane wa kabiri wari uw'abana ibitabo birabisobanura ariko ntabafite icya kabiri abonye umugore agize agahinda agiye kongeraho ikindi gikomere ngo nkurutira abana b'abahungu icumi ariko umugabo afite akamaro ke afite umumaro we imbere y'umugore ariko n'abana bafite umumaro wabo Hana arangije ngo aravuga ati noneho iki gikomere ntago ndi bukigumane hirya y'ibi ngibi butaza no kongeraho ibindi Imana ihimbazwe ku murongo wa cyenda mwumve ku murongo wa cumi na rimwe niho nshaka wumve isengesho Imana ifitemo inyungu haravuze ngo icumi haravuze ngo ariko Hana yasenganaga Uwiteka agahinda arira cyane cumi na rimwe ahiga umuhigo aravuga ati nyagasane nyiringabo nureba umubabaro w'umuja bawe ukanyibuka ntunyibagirwe ukampa umwana apana w'umuhungu w'umukobwa ukampa umwana w'umuhungu nzamutura Uwiteka abuwe iminsi yose yo kubaho kwe kandi icyuma cyogosha ntikizamugera ku mutwe muvuge ngo amena haleluya banza wumva isengesho Imana ifitemo inyungu Hana mu gihe cye cyo gusenga tuzirikane ko Imana ifite ikibazo cy'abatambyi babaye ingume abahari bago bari gukora umurimo w'abatambyi nk'uko Uwiteka awubishaka Imana ifite ikibazo cy'abatambyi Hana nawe afite ikibazo cy'umwana Hana ajya imbere y'Imana ngo ave imbere y'abantu abwira Imana ngo jyewe nawe ndashaka ko twihererana haleluya kuko jyewe nawe nasanze dufite ibibazo abwira Imana ngo ma ufite ikibazo cy'umutambyi nanjye mfite ikibazo cy'umwana jyewe nkora ku gisuzuguriro winyibagirwa nyibuka nyihera umwana w'umuhungu ubu nkuye ku gisuzuguriro umugabo abonye ko mbyara hanyuma icyo gisuzuguriro ninkivaho
sinongere kuba iciro ry'umugani, nanjye nzakemura ikibazo ufite mu nzu yawe, umwana ndahitamo kwiheba. Haleluya! Wumvise isengesho Imana ifitemo inyungu, ufite ikibazo cy'abatambyi, nyihera umwana, hanyuma umwana nanjye muguhe ajye kuba umutambyi, ariko anyuze muri jye, ari jye wamubyaye. Imana ihimbazwe. Iri sengesho Imana yumvira ifitemo inyungu. Ako kanya igitangaza kirakoreka, ngo yasengaga atabwira umuntu, anyegageza umunwa, ari wasengana n'Imana. Imana mu mutima iti ndakuraho abatambyi, hanyuma Ana nawe avuga ati Imana mu mwana ndageza ngire gute mu kwihera. Hanyuma muri aya masengesho Imana irasubizwa ibona abatambyi, yumvira anezerewe ko ifite abayikorera umurimo mu isi. Hana nawe yagombaga gusubizwa, umutambyi ngo aramureba ngo aravuga ngo wa mugore we iyo misengere ntisanzwe, warunyweye tu, wanyweye dundu ubwonko cyangwa se izindi nzoga. Yaramubajije ngo wasinzihira, wasinze, uzageza hehe isindwe ryawe? Arangije ibi ni bigaragaza ko aravuze ati wanyweye inzoga. Arangije impamvu yamubaje nuko Hana ntago mu isengesho yari ari kubwira umuntu icyifuzo cye, yari yarakigejeje imbere ya Eruka ya Eli abizi, ariko ntiyagira icyo agikoraho. Abahanuzi bari barakigezeho, abamuvangirwaho, abari bo bose, mbese muri make umuntu wageze kuri uru rwego, ahantu hose aba yaragerageje no kwivuza, ariko ntawugorora icyo Uwiteka yagoretse. Ariko igihe kiragera cyo kugira ngo Uwiteka agorore icyo yagoretse ku nda ya Hana. Haleluya! Ya Bibiliya iratubwira ngo umutambyi aramureba aravuga ngo wa mugore we iyo misengere ntisanzwe, wowe uranyeganyeza iminwa, ijwi ntiryumvikane. Hana aramubwira ati rero impamvu ndi kunyeganyeza iminwa, impamvu wowe utari kumva ibyo mvuga, nuko igihe nari wowe nabwiraga ijwi ntararyumvikanishije bitewe n'amatwi yawe. Uyu munsi rero kano kanya si wowe ndi kubwira, ahubwo ndi gusuka amaganya y'umutima imbere y'Imana yanjye. Iyo ndi kubwira iriho irabyumva, ndiho ndasuka amaganya y'umutima, umutima wanjye urababaye, ufite agahinda. Ndi kubwira Imana ko hari icyo yakora ku buzima bwanjye. Eli ngo aramubwira ngo rwose nibise ibintu uri gukora, isengesho uri gusenga atari inzoga riri gusengesheje, atari ubusinzi bugukoresheje ibyo, genda Uwiteka guha icyo umutima wawe ugize gute wasabye, icyo umutima wawe wifuza. Arangije ngo aravuga ngo mujakazi wawe nkugirireho umugisha. Isengesho rya Hana Imana ifitemo inyungu ribona igitangaza, yaratashye Elukana amutera inda. Iri sengesho wowe urumva uri umuntu waryire, uri Imana waryirengagiza. Hanyuma isengesho uri gusenga ni rimeze gute? Urabwira Imana ngo Mana amaze imyaka itanu utampa akazi, ubundi yikaguha. Mu by'ukuri urabona wari gukemura ibihe bibazo mu nzu y'Imana cyangwa mu bwami bw'Imana, akazi kawe kari gukemura ikihe kibazo mu bwami bw'Imana. Imana rero yashakaga kusenga iri sengesho, hanyuma ugakemura ikibazo Imana ifite, Imana nayo igakemura ibyawe. Ukimara kumva iri jambo ry'Imana, ndagusengiye ngo Imana ikorane n'umutima wawe, kandi isengesho uri gusenga rigera imbere y'Imana rizana igisubizo, uzampamagara umbwira ngo burya nize gusenga kandi isengesho nasenze ryangiriye umumaro. Hana arataha umugabo wamutera inda byara umwana w'umuhungu. Elukana aramubwira ati wavuze numva yuko Imana niguha umwana uzamujyana mu rusengero. Aramubwira ati burya rero umwana rwose wanjye witonde kuri we, kuko iyo nagiraga ikibazo wigiraga kwa Penina, none ku mwana wanjye ntago nzagishira umwana wanjye ataragira gute, ataracuka, haleluya, atarakura. Kuko Hana yashakaga guhegura umuhigo ufatika imbere y'Imana, yashakaga kujyana umwana utacyonka yarangiza akamusigayo, kuko yavuze ati nzamukwihera hanyuma hakurire yige azaba umutambyi akora ibyo bene Eli bari barananiwe cyangwa se ibyo bakoraga nabi. Imana imuhereza umwana, aramubyara, amaze gukura agize mu myaka 8 amujyana mu rusengero. Ageze mu rusengero amutura Uwiteka, guhera uwo munsi ntiyongeye kumusubiza mu rugo. Imana iba ibonye umutambyi mu rusengero. Murabizi ko Imana yatangiye kumuhamagara kiri akana gato, yamuhamagara ngo akajya kwitaba Eli, kandi ari Imana imuhamagaye. Bivuga ngo iyo kiri umwana hari n'igihe Imana iguhamagara ukajya kwitaba umushumba. Bitewe n'iki? Umunsi ni wagira n'ikibazo ukajya kukibaza umushumba, kandi umushumba nta kibazo afite, nta kisubizo cyawe afite, ahubwo igisubizo cy'ikibazo cyawe kiri ku Mana. Imana ihimbaze. Hanyuma Hana arangije umwana wamaze gucuka amujyana mu rusengero amurekerayo. Bibiliya itubwira yuko uko umwaka utashye buri mwaka
mwaka yajyaga mushyira ikanzu yo kwambara ishiro mu rusengero. Igihe kimwe wumve yuko iyi Imana ifite imyungu mu mibereho yawe, ifite inyungu mu kazi kawe, akazi kawe ni gahomba. Iyo waharaniye inyungu z'Imana nayo iharanira inyungu zawe, kandi yarabisobanuye iravuga ngo nimuba mu byanjye nanjye nzivanga mu byanyu. Data wo mu ijuru ahimbazwe mu izina rya Yesu. Umutambyi igihe kimwe ngo aza kubaza Hana, aramubaza ati se mada, ku mwana wabyaye wamuzanye mu rusengero hari undi waba ufite? Undi ati reka data, nta wundi mfite. Arangije amubwira ijambo, aramubwira ngo genda Uwiteka kongere. Haleluya! Uyu munsi wa none wasenze ntiwumvirwe, ariko hari icyo wakoze, nta nyatsi wahuye nacyo ntiwakoreye Imana. Genda Uwiteka kongere, akongere igishoro, akongere abana, akongere ubuzima, akongerere amagarade ku rutugu, akongerere ibyiringiro, agira ikintu akora ku buzima bwawe, mu kazi kawe, agira ibyo akora mu bucuruzi bwawe, agira ibyo akora mu mpano zawe, agira ibyo akora. Nanjye nk'umutambyi munyemana Protein ndatuye ngo Uwiteka kongere, Uwiteka agira icyo akora. Wowe wagize icyo ukora mu bwami bw'Imana, Uwiteka agira icyo akora ku buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Hanyuma ngo arataha, mwumve ku murongo wa 21 w'igice cya kabiri. Samweli wa mbere igice cya kabiri umurongo wa 21 haravuze ngo Imana Imana yibuka Hana ngo imuhereza abandi bana, abahungu batatu n'abakobwa babiri, abo ni abana batanu. Hari umuvugabutumwa uherutse kwigisha ahantu narindi, arangije aravuga ngo imirimo y'Imana ngo ahibera hatari, ngo Imana ngo yahaye umwana umwe Hana, ngo arinda apfa nta wundi abyaye, ngo ariko kuko ngo yaturutse ku Mana, ngo umwana we yaramenyekanye, ngo naho abapenina ngo ntibigeze bamenyekana. Ubwo ni ubukene bwo kudasoma. Uze gusoma uyu murongo Samweli wa mbere kabiri 21, urasanga Hana nyuma yaho Imana yaramuhaye abandi bana batanu, abakobwa batatu, babiri n'abahungu batatu. Ni nabwo yagiye mu rusengero atangira kuririmba, aravuga ngo wari ngumba uyu munsi abyaye kangahe, nawe uhuzuze, nzi neza ko ugize gute ubizi. Genda usome. Imana rero ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Hanyuma wewe reka nkubaze, uriho urasenga ute muri iyi minsi? 0 7 3 0 4 9 9 1 woherezeho message, hanyuma dutangire dufatanye gusenga no kuganira. Niba hari ikibazo ufite uze kukimbaza, nsohotse muri studio umwanya mutoya, ndabashoje ikiganiro cyanjye, hinjiyemo izindi gahunda za Hupa Vision Radio. Imana rero ibagirire neza mu izina rya Yesu Kristo. Wowe udukurikiye, iri jambo hari icyo rigusigiye? Niba hari icyo rigusigiye bitwereke kuri message, kandi nutabasha n'uburyo bwo nutabona n'uburyo bwo kubitwereka, nyamuneka genda uhindure imisengere. Senga isengesha Imana ifitemo inyungu. Bitewe n'umwanya dufite ntago twavuga ibintu byinshi, ariko uko tuzajya tugenda tubona umwanya tuzagenda tubabwira uburyo bwo gusenga, n'ikizakubwira ku isengesho ryawe ryamaze kugera imbere y'Imana, ukicara utegereje igisubizo ariko uzi ngo ryarahageze. Ubutaha nzayababwira, mbabwire ngo ni iki gituma cyereka umuntu ku isengesho ryageze imbere y'Imana. Ese iyo umuntu ategereje igisubizo cy'isengesho ryageze imbere y'Imana yitwara ate, abameze ate? Imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Telefone ngiyo muriho murayireba. Hanyuma abashumba mwese dukorana umurimo w'Imana mu itorero ry'inkuru nziza, mukomeze kugubwa neza, kandi abantu mwese mukora umurimo w'Imana mu matorero atandukanye, misiyo yacu ni ukuzana abantu kuri Kristo. Bibiliya iravuga ngo nta muyuda nta mugira ikinyamuneka, aho waba ukorera hose. Bibiliya iravuga ngo buri muntu mu itorero abe uwejejwe muri ryo. Imana ntago iza amadini ikizi, ni umukristo. Rero ezwa muri iryo torero, wa mushumba we, wa mukozi w'Imana we, mu murimo ukora bwiza abantu kuri, hanyuma uzagira icyo ubaza Imana, ubwira Imana ngo Mana nitwaye neza ariko jye ntacyo wampaye. Uzasigara ufitanye urubanza n'Imana, ariko nzi ko ntarwo muzagirana. Nibyo itarakora uyu munsi, nta kintu Imana izirengagiza ku mukiranutsi w'Imana. Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Reka dusenge. Imana turagushimiye kubwo ijambo ryawe, rishyigikire kandi umuntu wese wumvise iri jambo haboneke impinduka zizanywe n'iri jambo. Wumve gusenga kw'abana bawe, kandi abasenze babone ibisubizo by'amasengesho
masengesho yabo abandi batarasubizwa basenze neza ubahe ijambo riri muri Habakuki ibice bibiri havuga ngo nzahagarara ku munara ndindire icyo Uwiteka azasubiza kubw'ibyo namuganyi uwasenze isengesho ry'umupfapfa ntago kiriya gitekerezo yakigira kuko aba yamaze kwinjira mu mwanya wo gucika intege ariko abantu basenze amasengesho y'ukuri yageze imbere yawe ubahe guhagarara hariya kugira ngo batahava ibisubizo bikababura kandi abasenze amasengesho nyiringabo ntagere imbere yawe bitewe n'uburyo bayasenzwemo cyangwa se nyiringabo n'ubundi buryo amasengesho yagiye anyura ntagere imbere yawe ntamanura ibisubizo ndasenze kuko utajya wirengagiza umuntu wawe uyu munsi mwuka wera yururuke amenyesha abantu iby'umugambi wawe urakoze ubane natwe none iteka ryose mu izina rya Yesu amen imana rero ibagirire neza mwari kumwe na pastori munyemana prote ndabakunda naho kuwa kane w'igitaha shalom shalom shalom.